hari ikintu gikunda kuvuga ni wowe ukunda kuvuga ati tujye tuvugisha ukuri hari ikintu gikunda kuvuga ko hari ikinyarwanda nari ngiye gukoresha ngo bikora umujinyi uko bigenda icyo rero nashaka kubabwira leo ni das iyi myumvire akaba yitwa Minani Hemedi andi makipe yaraserutse turayabona araseruka mikino ya gicuti araseruka muri championa ariko mwebwe mwaratinze rwose uruvugiro rwatinze kuboneka ngira ngo ni nayo mpamvu ahangaha niba ntibeshye muri uyu mwaka wa 2024-2025 umenyera huru tangiye ugiye kwibwira abatanazi reka mbashimire kuba mwongeye kutwakira hano muri studio za ISIBO aho abantu benshi bari bategereje kumva icyo Kiyovu ivuga nyuma y'igihe kinini cyane yaracecetse twirinze kuba Kiyovu Sport yirinze kuba nk'aho musirikare urimba mu birori ku rugamba kamubura twahisemo rero ko tugomba gukoresha ibishoboka byose tukarwana urugamba ko twari tuzi ko dufite urugamba rukomeye kandi urabizi iyo ufite urugamba rukomeye habanza gutegurwa ingabo zikomeye ukazabona kurwana rwa rugamba rukomeye ibazo twari turimo rero ntago byatwemereraga kugira ibyo tuvuga kugira ibyo dukora bigaragarije ijisho rya muntu ariko ibyo twagombaga gukora bikwiye kuba bikorwa na Kiyovu Sport nk'ikipe y'umujyi byo byarakozwe ku gipimo umuntu yavuga ko nibura 80% nemeye kugaruka muri studio ko nzi ko hari aho bigeze Yamaze ko numva no kuringaniza aha bimeze neza cyane wowe bikomeze gutya Hemedi ni Kiyovu Sport nkuko wari ubivuze bwo ni umuvugizi w'ikipe ya Kiyovu Sport wanatowe rwose wemewe ntago akiri muri bya bindi by'abafana ubu ni umuyobozi w'ubyampaye nka data ubu ni bifaranga ngo ni mu bikenera rabi ubone protocole nyinshi cyane kumugeraho ngo nta harya ngo nta mucyo kenye Namunyamujyu kenye namuyobozi kenye mbere najyaga arumuyobozi wa kenye mbere najyaga nzana moto mbwiye umumotari w'umuyovu ngo wangejeje ko ari we ni das akakuyamba ariko uyu munsi ni ukugukora requisition warangiza ukagenda bagahita bakubwira ngo bitewe n'aho ugiye traje ni iyi ngiyi urashaka kugenda n'iyihe modoka niko byagenze abasekirite ba hano bababwira mu gihe gitoya mfite icyizere ko nshobora kuzaba ndi imodoka mfite imodoka iri darapo cyane Hemedi rero ubwo sezo yarangiraga 2023-2024 abantu twese bakunze b'umupira w'amaguru n'abayovu n'abatari abayovu bose baravuga bati murawurangije ariko ntimuzatangira undi bijyanye n'ibibazo mwawurangizanyije kuko baravuga bati n'uwo mwaka mwawurangije ku buferi ndavuga sezo ya 2023-2024 ama FIFA ira impapuro zirasohoka bandika barandika Kiyovu Sport ishyiraho ubuyobozi bushya turavuga tutaba abantu bemeye kwikorera uyu mutwaro uyu muzigo iyi warupyitsi n'indi wemeye kuyikorera ibihehe baravuga bati burya haratorwa ba Hemedi n'abandi ba David n'abandi muratorwa bijyanye n'ibibazo byari bihari Hemedi utatubeshye numvaga muzabisohokamo mute ugwendo waza kutubwira ni turufu mwakoresheje mu bisohokamo ndavuga ibibazo by'amadeni abakinyi bagendaga babareka muri FIFA kuva mu myaka itatu ishize reka mbaze mbashimire nkuko nabibabwiye abari umwanya mwiza wo gutanga kuri Leonidas ndanenga itangazamakuru rya sport hari abafana bajye bavuga ngo umuntu uyoboye ikipe n'umugambanyi ni umujura n'iki buriya umufana ubivuga ashobora kuba ari umuntu umwe yabonye kandi kuko ataribeshye ariko bikitirirwa abayobozi bose bahari ibibazo Kiyovu Sport irimo igiye kumaramo imyaka ibiri komite ivuyeho uhereye kuri general yasimbuwe na Karimu kugeza kuri komite y'umunsi yobowe na Bwana David ninde hari uwabiteje urimo ntawe kuki mutakoze ubucukumbuzi rero bw'abateje ibyo bibazo kugira ngo mubigaragarize abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport noneho bamenye umutwaro bagiye guha komite zigiye kujyaho ku buryo niyo wagabanyeho 20% bazagushimira icyo wagabanyijeho nge nabo dukorana naho nagiye nkora twe twarabigaragaje keretse ubwo nashatse kuvuga muri rusange keretse wenda niba hari abandi bakoreraga wenda mu nyungu z'uwo muntu nicyo ndimo ndavuga ngo umufatanyabikorwa wa mbere muri siporo niko abantu batabizi ni itangazamakuru rya siporo kuko ibyiza dufite n'ibibazo dufite niyo cano yoroshye kubinyuzamo nanabashimira ko nta kiguzi mudusaba aho ndagira ngo mbabwize ukuri yuko ibibazo byaba ibyo general yasanze akaba umugabo mu mezi atatu akaba arigendeye bwana Karimu mbonye umuvunyi akabyizirikaho tunashimira cyane sezi ikabasha kurangira umugabo David dushimira cyane uyu munsi ni umwe mu bafashishije izo komite nk'uko nabikubwiye yaba general yaba Karimu kugira ngo babashe gusohoka muri ibyo bibazo ariko arangije aribaza ati ko ngifite imbaraga zo gukora
ko ngifite ubushobozi bwatuma ibi bibazo mpangana nabyo kwenda abanga bashobora kuba n'imyaka yabo ari mikeya ku buryo kubibyimba bibagora kubera imirongo batanga kuki ntaza gufasha ikipe yanjye yaraje rero murabyibuka ntangira gutemberana na Muzekarangwa dushaka mu mafan club abanyamuryango bashya kuko twari dufite ikibazo muri Kiyovu Sport Leonidas cy'umuntu kwicara kumva kuri umunyamuryango wa Kiyovu uzaje uza gushyiraho umuyobozi no kumukuraho ariko mu bindi bibazo ikipe ifite kumva nta kikureba ukabura uwo gutanga ibitekerezo gusa mu gafaranga cyangwa se mu bushobozi nta kintu wafasha nibyo bitekerezo bikababaza cyane aho umuntu ashaka gutanga prime kuko Kiyovu Sport yatsinze Rayon Sport aho ushaka gutanga prime kuko Kiyovu Sport yanganyije na APR cyangwa yatsinze APR kandi n'indi mikino ariko gutsinda muhazi ntiwumve yuko ayo manota atatu ari atatu nayo wari ukwiye kubutanga ya prime kuri contribution urabuze kuri prime urabuze kuri preparation urabuze ikipe yatsindwa ugahita uvuga utari ibintu nari narabivuze nyagatare ntabwo twari kuva yo mukino wagurishijwe kuva kera so David rero mu kintu cya mbere yatuzaniye yazanye social transformation impindura matwara abantu bagomba kumva ko ikipe ikwiye kuba iyabo kurusha gutegereza uwo mwita umuherwe kuko azabayobozi inkoni y'icyuma kandi ntacyo muzamuvugaho mukubizana byaragoranye cyane ati duhera ahantu horoshye niwe wumvishe ngo hari ibyiciro by'abakunzi ba Kiyovu Sport ufite bitanu na yatangiye buri kwezi ni 60 ku mwaka ufite 10 na yatangiye buri kwezi ni 120 ku mwaka ufite 20 na yatangiye ni 240 ufite 50 na yatangiye ni 1,600 ufite 100,000 aricyo kiciro kari mu mbonye muvunyi yatangije ni 1,200,000 ufite 200,000 bya buri kwezi niho David yatangije na bakayumba ni 2,400,000 hanyuma nimba kugeza kufite bitanu ahawe ijambo ryo kugira icyo yahindura ryo kugira icyo yatanga igitekerezo cyubaka uwo tuzamwumve ariko wa muntu uzi neza ko ashaka kuyoborera Kiyovu Sport aho yicaye uwo tuzamufate nk'umwangizi nk'aho ariwe mugambanyi tuzamufate nk'aho atazaho igihugu kirimo kiragana aho umuntu agomba kuvuga ko ikintu ari icyayo kubera ko hari cyo kigutwara ubwo ko mwabigenye kwa bitanu yego afite ijambo ashobora kuba yagira uruhare mu kwinfluensa ibyemezo bya ekipe kimwe n'ufite n'utanga 200,000 na natubwire n'ikimugaragaza ni ikibazo cyiza cyane buri muntu wese azatunga ikarite hari abari muri community umuntu ufite bitanu n'umuntu ufite 10,000 ahagaritse David ati hari icyo nashaka kubaza perezida azakimusubiza bitewe n'aho bahuriye ariko mu gufata ibyemezo twahereye mu cyiciro cyitwa indatwa 2020 birimo birumvikana ariko uriya wa bitanu 20 buri kwezi uriya wa bitanu araza kumarira iki Kiyovu Sport gituma ahabwa ya karite yo kubaza ari uzakurikirana imyitozo uhereye ku myitozo arahabwa n'umuntu ufite ikarita ugaragaza yuko ubutwara bihore buri wese arinjira kugeza iki cyumweru cya mbere cy'imikino buri wese aracyinjira ariko mu mukino wundi wa kabiri dutegura umuntu udafite ikarita ya Kiyovu Sport azajya yishyuzwa nibura amafaranga 500 ku myitozo ya Kiyovu Sport kugeza igihe azayarambirwa akavuga ati nange reka njye mu cyiciro cy'abagabo aho ngaho dufite aharenga akantu ushaka kugira ngo uhite udusobanurira ibyo bitanu nibyo urabitanze ku bwa mbere baguha iyo karita y'ibihumbi bitanu muzajya mumenya gute ko ku yindi nshuro ya bitanu no gukurikirana murakoze cyane nibyo nababwiye ngo ikintu David yatuzaniye ntabwo ari amayero kuko abiburayi ntabwo ari amapawundi yatuzaniye inzira imirongo migari abantu bashobora gukoreramo ku buryo abaye adahari visi perezida wa mbere Karangwa azayobora bimworoheye visi perezida wa kabiri ari batazira amapine azayobora bimworoheye bivuze iki rero umuntu utanze amafaranga wese kuko icyiciro cy'indatwa nicyo mbamo cy'2020 dufite isibo yacu ya sibo yacu makuta trezorier agomba kuba kuri ya masibo yose kugira ngo buri kwezi atange raporo ku buryo niba njye ntatanze y'amafaranga bigaragarira muri bagenzi banjye ko mfite ikirarane cy'ukwezi raporo agomba kuyitanga ibi rero tubivana kuki ubwo makuta akurikirana bya byiciro byose ibyo byiciro arabikurikirana kuko ni bitandatu ntabwo ari byinshi ntabwo buri cyiciro se wenda kigira ugihagarariye umuriteri nicyo nashaka kubabwira niba twamaze kujya mu isibo y'2020 urumva rero ni dasi uyu munsi biroroshye ko ya sibo ubwayo ishobora kwitoramo ubuyobozi kugira ngo nibibe na ngombwa bajye bagira aho bashobora gusabanira bajye bashobora aho bashobora kwicara baganirirwa ibibazo byabo noneho komite yakira ikibazo kimwe cyangwa bibiri byaturutse mu isibo runaka inama ya komite nijya guterana iterana igiye kwiga ibibazo byaturutse mu masibo y'abafasha Kiyovu Sport ikindi mu gutanga prime
umukinnyi wa Kiyovu Sport ntabwo ari ibanga umukino abayandikiwe amafaranga donc duhera ku 30 bigenda bizamuka 40 bitewe n'umukino batsinze 50 bitewe n'umukino batsinze agenda azamuka 10 birashoboka rero ko musi wowe ndu rugero ndimo yindatwa ducubira kuvuga tuti twebwe bitewe n'ukuntu uyu mukino twari tukeneye wise do Kigali muri cyo dufata abakinnyi batanu tubagira bacu ayo mafaranga biroroshye kumenya gukorekta ya mafaranga na komite ishobora kurya ideni ivuga ngo aba bafashe commitment y'abakinnyi batanu aba bafata batatu muri cyakiciro kimena bafasha abantu 10 mu cyumweru kimwe amafaranga arababonetse akaba ariho David ashobora kuvuga ati kora kuba dushimishije reka giye imbe nyabahaye ntegereze cyacyumweru uko azahazava dushobora uyu munsi kuri babandi babitanu mwambajije dushobora kugaragariza urugero bank tukavuga tuti twebwe turebye amafaranga dukorekta buri kwezi murebe historique yabi ya momo yabi ya bank sibyo ubwo birasaba no guhuza momo zacu na bank dushobora kubona buri kwezi nibura amafaranga miliyoni 5 niye banki uzasaba miliyoni 100 kayakwima niba ugaragaza ko ari miliyoni 5 zihoraho ubona niho rero wa undi wabitana zaba yarafashije Kiyovu Sport yongereye umubare w'abantu batanga inkunga ntoya ari kwihoraho icyo kiro kizatuma ikipe igira stabilite kuburyo tutazongera kwicara tuvuga ngo tuyobowe na president ejo David natubwira ngo nsubiye burayi ngo mana nyagasane tubayeho duti hanyuma eme ko turaza kwihuta cyane n'umwanya birumvikana bari mutoya iyo karita cyangwa se ayo mafaranga ibihumbi 5 tubwiye ko makuta ari ubikurikirana ariko se iyo ujya kubitanga hehe abantu bo mu ntara bwo yigura bayigura gute kugira ngo babijemo bikorwa bite kuko urumva Kiyovu Sport ntabwo ari Kigali gusa murakoze cyane ni nacyo kintu ubu Kiyovu Sport turimo turagura turimo turavugurura ibintu byose nko nabikubwiye oni dasi Kiyovu Sport ifite biro iyo biro nongere nshimira umugabo witwa David yayitwubakiye ku giti cyataragera muri ubu buyobozi iri kuri mezo trezor hejuru ry'iduka rya Shya Kadubiri iyo biro niyo CEO akoreramo akora amasaha yose y'abakozi niho makuta nka trezorier akorera akora amasaha yose y'abakozi hakabamo n'abandi bakozi babiri babafasha harimo abakozi bane niba rero dufite biro uyu munsi yicara igatekereza kuri buri dosiye bakayigira muri biro rero ni dani tubeshyane Kiyovu yatandukanye na ya yindi abantu bicaraga ku kibuga mu myitozo bakicara mu modoka ngo masita tubibwiye ko dushaka imipira ingahe imodoka yajya mu garaje ugashiduka umukanishi yayihanagurishije mazutu haraho ikipe imaze kugera pe aha rero ndagira ngo mbwire abantu yuko ushaka gutanga wa musanzu hari fiche iri online ku rubuga rwa Kiyovu Sport baraza kurureba sibyo kuko website ya Kiyovu irimo gukora Instagram ya Kiyovu irimo gukora hanyuma uhita ubona iyo fiche ariko ukimara kuverisa ya mafaranga ibihumbi 5 kubera ko akwereka ko uyatanze kuri Kiyovu Sport company ukimara kuverisa ibihumbi 10 ukimara cyangwa ushobora no kuyatangira rimwe icyarimwe icyo gihe icyo ukora ni ikihe ya karte yawe bashobora kuyikohereza mu buryo buri electronic online birashoboka rwose ushobora no kuba nka gutya waje mu mpira tuzakina na izo Kigali ni Kigali wabo hageze ukagera kuri biro uzasanga ya karte yawe kuri biro ya Kiyovu Sport ihari unanabishatse kuko igihugu cyoroheje ibintu byose biroroshye ko wa mukozi umwe mu bari muri biro ya Kiyovu ashobora gukora delivery bakayigusangisha aho uri kuriye nayo ukayishyura birumvikana ariko ibyo byose turimo turabikora kugira ngo icyo umuntu yakwita akavuyo akashagari ikipe kubi y'umuntu ejo umuntu yajya mu bitaro n'ikipe ikajya mu bitaro ikindi rero ni dasi nabwira abadukurikiranye mu muminduka zigiye tumaze abantu baratubuze hari harimo no kureba ngo ubundi bidutwara amafaranga nibyo bitugirira akamaro rero ni dareka nkubwira ibintu byadutwaye amafaranga noneho uyu munsi tukaba turi mu madeni kandi utabaza uwabikoze ngo aya mafaranga yaziraga iki nibuka ko twagiye ku kibuga cy'indege kwakira umukinnyi w'Umurusiya yego mujye mubyibuka mwe baje babati Kiyovu Sport igiye gukinisha Umurusiya murabyibuka nitubeshyana abanyarwanda tuzi indimi babirenge tugira ni benshi pe ninde munyarwanda uzi ikirusiya ku buryo yatubwira ko yari yaravuganye n'akamubwira ati nkunda Kiyovu cyangwa nkunda u Rwanda ariko ni umumanaja uri buze kuza ashaka umunyamakuru ufite erokanse nka leo nidasa amubwira ati nyaboneka bimfashe mu hano dufitemo ebyiri rurimo 300 sibyo twatunze umukinnyi witwa ni Firman mujya mumwibuka Haaland murakoze cyane leo nida uwo mukinnyi kugira ngo dutandukane nawe ugasanga ugiye kumuha amakinnyi amafaranga agombye guhemba abakinnyi b'abanyarwanda 5 twatunze umukinnyi witwa Kariowa niwe munyezamu watsinzwe ibitego biruta ibyo Kiyovu yatsinze ariko niwe watunaganitse kugeza igihe Kiyovu Sport ukora imyitozo y'umusaruro nta musaruro yaguhaye ahembwa amafaranga yikubye inshuro 3 cyangwa enye ziyo jihadi ahembwa jihadi akaba umunyezamu wa sezo
ameza birakurikiranye sibyo ariko wa undi kubera ko wamuzanye avuga ngo muri Uganda yaciye ibintu abantu bagahita bavuga bati buri Ahmed ntashobora kutubeshya ariko abantu nibamenye ko mbifitemo inyungu nibyo nababwiye rero ngo icyo ubuyobozi bushya bwa Kiyovu Sport bwatanze ni mirongo migari umukinnyi wese rero mugiye kubigenza gute kugira ngo nibizongere aho hano abarundi zebo ntibazabarega harimo na coach urakoze cyane reka coach ni umukinnyi waje azari umwana w'umukinnyi wa Kiyovu Buruchaga amuzanye kugira ngo yikorere entraînement muri équipe ya Deo y'abajinioro rya technique riba kugira ngo abantu babone amafaranga twashi dutafite ikarite nta match nimwe yadukiniye byarangiye batubwira ngo tumurimo ideni rya miliyoni 10 na umukinnyi utarakinye n'umukinnyi wa gicuti nawe yigeza kina ibyo byose rero navuga ngo nakavuyo k'umuntu kwivanga mu nshingano zitarize akaza kubyangiza uyu munsi rero recrutement yari ishinzwe vice president wa mbere Mbarushimana ari hanyuma agafatanya n'umutoza acyo abantu bagiye bibaza ngo kuki Kiyovu Sport ifite abarundi benshi umukinnyi wa mbere wagiriye akamaro Kiyovu Sport ni Muvara Valence ndetse n'u Rwanda muri rusange ko niwe mu professionnel wa mbere u Rwanda rwatunze uguzwe agiye gukina ku mugabane w'u Burayi twari tumukuye Burundi buri muntu agira isoko agirira amamahirwe n'abamukurikiye abenshi bagiriye Kiyovu akamaro niho twagiye tubakura uyu munsi rero umutoza biragoye kugira ngo umubwire ngo ajye gushaka umukinnyi muri Tanzania ni yahakinnye ni yahatoje arabyirwa n'iki uwo mukinnyi kandi dushaka umukinnyi w'umunyamahanga uje gukina atari umukinnyi w'umusimbura kuko abasimbura muri shampiyona makini bari bahari twabashakamo uyu munsi rero umukinnyi twazanye w'umunyamahanga twazanye umukinnyi uje gukora akazi ntabwo wambwira ngo umukinnyi nka Hamis Cedric ngo wamuzanye hari test aje gukora mu Rwanda nitubeshyane Leonidas umukinnyi nka Jospe ari muri ekipe y'igihugu y'i Burundi Picu ni umusimbura we Picu yarabiciye muri Kiyovu Picu uyu munsi ni umukinnyi mu kipe ya mbere ifite ibikombe byinshi muri APR hanyuma uwo Picu asimbura kumuzana gukina hano mu Rwanda uwo muntu aje muri test oya kuba ari umurundi si ikibazo ahubwo aje gukina nicyo nabasobanuriye ngo umutoza yagiye azana abakinnyi yatoje azana abakinnyi bamwatatse atatoje ariko azi mu kipe bamugoye atoza sibyo arangije aravuga ati nzanye abakinnyi nzi nicyo baje kuma shingiye ku byo naburaga muri sezo yarangiye nose mwadanangiye amasezerano ku buryo hatazatera ikibazo cyagiye kiba n'ubundi wenda bakaba kugira ngo reka dusobanure icyaduteje biriya bibazo abantu benshi bibwiye ko Kiyovu Sport ifite umunyamategeko ahari udakora bwana Mugabe Maitre Mugabe namushimire cyane ariko nkuko nabibabwiye habayeho niba mubyibuka kuba kampani yari ifite umunyamategeko wabo witwaga Emile ikipe yari yararagijwe kampani birimo birumvikana rero ni dasi bivuga ngo wa munyamategeko uri gukorana na komite executive biraza kumugora kugira access kuri document yari yo yose iri muri kampani cyane cyane ko kampani yumvishaka kwigenga cyane ijana ku ijana association itazayibangamira aho ikipe isubiye muri association rero nibwo muri remise habayeho ati mutwereke amasezerano ko jifa turebe buriya rero ni dasi wakwemerewe kugeza ku munitwa ku Rode Basten waje gusaba gutoza Kiyovu Sport akorane na Deo bimuha amahirwe yo kubona ikipe ya Mutanga akajya gushaka lisansi nk'abandi batoza bose muri federasiyo n'umuyovu ushiduka uwo muntu yahawe kontra umuntu akayimuha gusa adateganya kumuhemba ari ukuvuga ngo ubundi areze yarega ndeko azarega Kiyovu atari njyewe hari ibibazo rero wabyumvise uyu munsi rero icyo twakoze rekanye kubwire si ikindi Maitre Mugabe ikirebana n'amategeko umukinnyi uri businye naba afite urubanza mu rukiko birasubikwa kugira ngo abo izi ngaruka z'ibibazo twahuye nabyo zimenye ntihazagira undi muntu uzaza kuyobora Kiyovu Sport uhura nazo niba mubyibuka Kayumba yayoboye Kiyovu sezo zigeze kuri ebyiri sekretari we yari Omar ubundi yabaye Habinshuti Rashid nta rubanza twigeze tugira haba muri FIFA cyangwa muri federasiyo yari umunyamategeko turetse urubanza rw'urunyarwanda rwakasa ariko narwo mu rubanza rwakasa kubera ko n'umunyarwanda w'imfura yaburanaga uburenganzira bwe niyo mpamvu rutigeze rugorana habaho kumwishyura cyangwa kwicarana ku meza tuti nk'umu sportif uratwishyuza miliyoni 6 tubonye 6 wewe ni washyira n'imiyaga kandi ibyo byarabaye no kuri Ive kuri Marine byarabaye abakinnyi kwicarana kubera yuko babona ko ikibazo cyavutse atari ubushake ahubwo yari amikoro nk'umuntu mwari mubanye neza sibyo na Batiste mujye mubyibuka nawe yigeze gusezera muri fazi yare niba mubyibuka turi ku mwanya wa mbere yigira muri Gicumbi ariko icyabayeho ni iki
ni Kayumba kumuhamagara akamubwira ati ngwino twicare hano muri hotel runaka mu Kiyovu tuganire turebe. Abantu basubira mu mibare bagasanga araho barimo barahurira, ariko umunyamahanga uzanya ziko adashoboye ikintu cy'ambere abanza gutegura mu munyamategeko kuyangaza uzamusezerere we ahita gucisha arabizi neza ko adashoboye, arabizi neza wari yizi arabanza no gutegura amasezerano yadanangiye aza yaho umuntu bamamaje kuri radio baba bafite amazina kakaye ba sardine ba masamaki mwagiye mubumva wakumva iryo zina uti umuntu azabamara rero nida nta makipe uzi yatangiye kugura tutararangiza sezo y'ubushize ubuse ayo makipe ko amazina batubwiraga twumvaga na Nigeria ije twayihananura iyo bicaye kuri table basanga baguze neza cyangwa bagiye mu bitabara reko tuzabikurikirana reka rero twikomereze tuvuge ibyacu noneho reka twinjire mu mukino reko twinjire mu mukino reka maze naka kantu gatoya kuri bimwe twaze tugaruka ku by'amakarita biri buze guhuzwa gute na Fan Club mu buryo busanzwe se Fan Club baba mu Fan Club nabo bari buze gusabwa kugura amakarita cyangwa na Fan Club ishobora gukora organization zikaba zatanga inkunga mu buryo bwari busanzwe ubundi buri mukunzi wa Kiyovu Sport wese azatunga iyi karite y'ibihumbi bitanu ibi byiciro bitandatu hanyuma Fan Club kugira ngo tuyibare nyine nka Fan Club ya Kiyovu ibe active twizera yuko igize ikibazo twayiha umunyamategeko wacu kugira ngo ajye kuyiburanira byo barabizi basanzwe batanga 200,000 bya buri mwaka umusira rya Fan Club tubara yatanze wa musanzu 200,000 ariko gushyira kuri 5,500 no kugira ngo énorme égal inivoa igihe tugiye mu nama sibyo umuntu naze kuvuga ngo president ngo ibyo twamutumye sibyo yatuvugiye ngwino wivugire ikindi leo ni dasi yabajije na akanyenyeri batanga icyo mbanenga ibi bintu byanyu bisaba mobilizasi iri hejuru ariko mwarabishyizeho muraceceka we ni ibintu byiza cyane kandi ni ibintu byiza cyane namubwiye ngo ni umurongo twashyiriweho n'umugabo leo ni da n'umurongo twashyiriweho n'ubuyobozi kandi yabyumvikanyeho na bagenzi bacu niyo mpamvu urabizi wamamagaye inshuro nyinshi wabwira ni leo ni dasi media urabizi ukuntu inyubaha ukuntu mbanye nayo ariko imirongo migari dufite ni ukuba turetse kugira ibyo tuvuga tutaza kwizeza abantu ibyo tuzakora ejo byatunanira akaba ari bw'abantu baseba kurusha kuvuga ibyo warangije gukora ariko hari kandi ngiye komekaho Hemedi hari ikintu gikunda kuvuga niwe ukunda kuvuga uti tujye tuvugisha ukuri hari ikintu gikunda kuvuga ko abakunzi ba Kiyovu Sport cyane cyane umubare munini kandi kuko niko bimeze bari cyane cyane hariya muri bice bya Nyamirambo ndetse hari n'abavuga bakaspesifiye bakavuga bati mu biryo ko bariya abantu bawe ko bakunda kunengwa cyane ko bakunda kutitabira mu bikorwa nk'ibyo byo gutanga 500,000 ukora iki nk'umuntu uturanye nabo ngo bacyamuru bashyire ku murongo uvuga uti mw'abantu mwe dore nitwe dushyirwa mu majwi ko iki ikipe tuyigize nk'abafana benshi ariko tukaba nka bwa buro bwinshi butagira umusururu ubabyaza uti umusururu ngira ngo Leonidas ndagira ngo umbwize ukuri yuko nawita ko ari umuco mubi twari twaramenyerejwe gukorerwa haje Rumanyika ibyo byose yabidukoreye haje Kadafi yabidukoreye haje runaka ibyo byose yabidukoreye gutozwa rero noneho twebwe ubwacu kwirangiriza ibibazo navuga ngo ni ibintu bishya birimo biraza kandi imihini mishya buri gihe urabizi itera amabavu ariko barimo barabyumva kandi mureke mbashimire cyane Leonidas uyu munsi Alezi Reveri yahariye muri Tarinyota ayobowe na Prince afatanyije na SGW witwa Hasani kandi iyo ndebye amaliste yaho bagejeje uyu munsi kugira ngo icyo gikorwa turimo bakigiremo uruhare ndabashimiraho kugeza uyu munsi n'ikirarane bafite tunaboneraho umwanya wo kugushimira Wemba Sadi Majuto afite Fan Club nakubwira uyu munsi yitwa Resitade sibyo iyo Fan Club nta muntu uri muri munsi y'imyaka 50 niyo abasaza gusa sibyo ariko ndagira ngo ubwize ukuri yuko ntabwo icyo kibazo cy'amafaranga ahantu hari Abdurahman Kagabo ntitubeshyane ahantu hari Wemba Sadi wavuga ko abantu 200,000 babibuze gute abo bashobora kuyateranyiriza ari 200 bakayatanga hari uwitwa Haji Hamdani nibizi ubwo no muri bya byiciro ubwo ndimo ndababwira Fan Club eshatu dufite mu biryogo born again no muri bya byiciro ariko bakitabira muri bya byiciro barimo ari benshi bya byiciro barimo ari benshi uyu munsi twarababwiye tuti umutoza mboneraho no kwihanganisha umutoza wacu narakomeza yapfushije mama we umutoza wacu yapfushije mama we ndetse ashobora kuba ari buze kugera hano mu masaha make yahari yari yaragiye gushyingura n'umunyamakuru wacu Sadi nk'uko mubizi nawe yapfushije mushiki we i Kampala ashobora kuba yaragiye gushyingura tubonere umwanya nabo wo kubihanganisha nawe umunyamakuru wanyu Sadi se uyu umunyamakuru muri siporo kuba kuyandika ku nicyo ndavugaga
Icyo rero nashaka kubabwira Leon Das, iyi myumvire nagize ngo nawe yaguye muri uwo mutego. Iyi myumvire yo kugira ikipe abogamira. Nta muntu numwe gutagira ahantu abogamira. Ariko n'abarwayi bageze imbere ya docteur uvura umutima ni habura uwo yitaho kurusha undi kuko na utagira amaranga mutima. Wendi si byiza kubigaragaza kugira ngo buri wese umuhe service bitewe n'akazi ukora ariko na utagira amaranga mutima. Ikindi kintu nababwira cyo Leon Das, iyi mvugo y'abantu kuvuga ngo abaryogo niko babaye simba beshyira tubabaza pe ni muyice rero kuyica nta yindi ni mu bikorwa niba Kiyovu icecetse amezi abiri igiye kubereka icyo yari icicikanye ku mukino uzaduhuza na ISIBO Kigali ubwo ari naho tuwinjiraho bivuga ngo rero na biryogo kugira ngo abareke kwitwa abaryogo ikintu cyose cyananiranye umuntu atekereze ko ari biryogo kandi imaze guhinduka ku buryo bugaragarira buri wese haragomba ibikorwa bigaragaza ko abari bita nko kuba denigra bitari bikwiye kubera yuko abantu bamaze kuba abandi babaye abanyarwanda bavuka mu biryogo batuye mu biryogo ariko bameze kimwe n'abandi banyarwanda cyangwa abanabarenze babahe ibyo bakora hanyuma tujye mu muri uwo mukino wa Kigali dutangiye mbere yuko tuwinjiramo abakinnyi ibibazo byabo byose biratunganye ya FIFA byose byagiye ku murongo abo bakinnyi b'imyakaka mwaguze b'abarundi ku munsi weje turababona cyangwa nabyo birongera bisubikwe nkuko byasubitswe nubwo bitabaturutse ariko namwe hari utuntu tw'utudidane twari turimo minani sezo y'ubushize niba mubyibuka tujya gukina ihuye twagiye dufite mu reserve umwe match ya mbere muri champion ahantu hose iragorana ikipe na kipe nimwe yakubwira ngo dutangiye sezo tubyujuje twujuje ibisabwa ijana ku ijana ibyo twe twasabwaga na FIFA kugira ngo banning yabiveho ibihano twahawe biveho Kiyovu yarabirangije ibisigaye ni FIFA muri system kugira ngo ama ITC ashoboke iyo rero utinze gukurangiza ibikureba hita wishyiramo yuko ari passport wa depoje ariko mukayideporiza icyarimwe muri igihumbi kuvuga ngo iyo kwikeneye cyane barakuba iri hasi cyangwa iri hagati uko bagenda bakurikiza ku murongo nitugira amahirwe bakatugeraho nitugira amahirwe bakatugeraho isaha iyo ari yose twabonera igisubizo cyabo byanze bikunze abakinnyi bose twandikishije bazakina igihe icyo gisubizo cyatinda ubwo cyatinda ku mukino umwe undi mukino wa kabiri byanze bikunze birumvikana bizaba byarangiye ariko icyo twakwizeza abakunzi bacu nuko abanyarwanda dufite abanyamahanga twari dusanganywe nk'aba Sharif Bayo abantu barabizi ba Eric Ndizeye sibyo abo ngabo bo mu kibuga barahari ndetse n'aba ngaba bashya nk'uko twabibabwiye Kiyovu yabazanye kugira ngo batange umusaruro nicyo ya office ya Kiyovu Sport igomba gukora guhora online ku buryo umunota uwo ari wo wose twabona igisubizo byanze bikunze ejo abantu bazatungurwa na Kiyovu bazabona ariko tubizeza yuko nta mukinnyi twigeze tugumana muri Kiyovu ngo kugira ngo tugire squad nini ko twabonye umwanya wo gushakisha abakinnyi aho bavuga ngo dufite 50 abandi ngo ni 200 nibyo ariko mubeza ushobora gukuramo beza bakeya barusha abandi ubwiza bari bafite kandi ntabwo wambwira ko abakinnyi nibamera ko twabonye 200 abo bakinnyi 200 babuzemo 25 beza igihugu cyaba cyarapfushije ku munsi w'ejo rero murakina nayo Kigali ngo umujinya ni wose ijoro warajya kwakira wukwi bakamugutwara ngo umujinya ni wose bimukina umuteguye mute ko ari derby yakomeye ngira ngo ku kibazo cyawe kwi nacyo nabanza nkagira icyo nyibwiraho abantu nshingiye ku itangazo nabahaye ikibazo cyawe kwi twakoze ikosa ryo gutekereza nyuma yo gukora twabanje kumuzana dutekereza icyo tumuzaniye twaragombaga kubanza gutekereza icyo tugiye kumuzanira tukabona kugikora twanyuranyije ibintu bibiri nyuma yuko rero tumaze kumugeza ku kibuga cy'indege okwi ntabwo ari ibanga ni izina rikakaye ni izina ryubatse amateka muri shampiyona yo mu Rwanda n'umukinnyi kugeza ubu none udakeneye umwamamaza kuko ibikorwa bye biramwamamaza ariko nicyo nababwiriye cyiza cyo kugira ubuyobozi cyo kugira biro nyuma y'abantu kwicara bakareba ngo inyungu dufite kuba uyu munsi tumufite n'igihombo twagira kuba tumufite ikinini ni ikihe dusanga kuba tumufite twagira igihombo kiruta inyungu duhitamo rero muri ibyo bibiri duhitamo ko twaba tutamufite kugira ngo tubashe kugira nibura inyungu zizaruta igihombo twakabaye tugira tumufite ariko agahinda ko ntikabura agahinda agatike k'indege wenda umuntu wagiye ku kibuga cy'indege tuvuye mu nama yo kutwereka abakinnyi kwa rando guhera saa tanu indege hageze saa munani n'iminota icumi twavuye ku kibuga cy'indege saa cyenda n'igice uwaryamye kare yaryamye saa kumi nibura n'igice bitewe n'aho dutaha uwo mufana waraye hariya ntitubeshyane n'uyu munsi ashobora kuba hari utarabyakira ariko ubu ari uburyo bwiza bwo gusobanurira abantu ko ntabwo Kiyovu yamutekereje ngo imutegere itike y'indege sibyo ariko itari mukeneye
ariko mbere yo gusinyisha wa muntu ukabanza ukongera ugasubiza nanone ubwenge inyuma no kuvuga ngo mwarahubutse mugende none nago ndivuga ngo twarahubutse ngo ndashaka kuvuga ngo twakoresheje conscience nyuma yo gukuba science yaratwerekaga ko wa muntu yarakenewe conscience yacu rero dutegeka ko byaba byiza tutari kumwe nawe kugira ngo ibindi dufite sinibanga rero ni das tutazongera kugira abakinnyi ugeramo amezi atatu tarabahemba tutazongera kugisubiza Kiyovu Sport mu nyiko wemerera umuntu ko uri bumuhe miliyoni 30 kandi izo miliyoni 30 wende ushobora kuzikoresha ku bakinnyi batanu bashobora kuguha umusaruro uto yakabaye aguhari wenyine yes umukino risanga he rero gahunda iteyite y'uyu mukino wo ku munsi w'ejo muzaba umukino tuzakina ejo na ISIBO Kigali kuri Pele Stadium umukino uzatangira saa 9 twabwiye abantu ko imiryango izabifunguye guhera saa 5 n'igice hanyuma sécurité service et protocole birateguye bizakorwa na Kiyovu n'icyo yamahugurwa abaye muri federation yaragiye gutoza ama equipe kampani zakoraga sécurité zakomeza zikorana birumvikana n'ama equipe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko ni kipe yacu yiteguye kurinda sécurité ifatanyije n'ubundi n'umutekano nta mutekano muke tujya tugira hano mu Rwanda ni kubugira ngo tukumire ikibazo kitari cyabo kera saa 5 n'igice turashaka ko abantu bazaba batangiye kwinjira muri stade kuko bya bindi by'abantu bakubwira ngo banyibiye telefone kubera umurongo narindiho ntago tubyifuza kubanyamuke ya Kiyovu Sport ni ukwirinda ikintu cyose kwirinda ikintu cyaricyo cyose cyabangamira umuntu waje kureba umubiri kwinjira nangahe bimeze bite kwinjira rero na amafaranga 2000 ahasigaye hose na amafaranga 5000 ahatwikiriye 10,000 mu mpande z'icyubahiro ndetse n'ibihumbi 20 muri VIP Leonidas icyitonderwa mumfashe cyo muzabisubiremo inshuro nyinshi mu gihe meda kivugamo we mushaka wa munywanyi wacu nta kibazo rwose icyitonderwa president wa Kiyovu Sport amaze kureba imikino yabereye muri Pele Stadium ibiri yose yishyujwe 2020 babizi ko ari president wa Kiyovu sibyo uyu munsi twongere dusabe abayobozi b'ama equipe ushaka kuza kureba umupira kuko ari aba sportif udafite invitation yo gushakira icyubahiro kuri stade yahageze azagura itike kandi nibizateranye ama equipe niba perezida wacu yarishye imikino yarebye kuko nta butumire yahawe nayo ma equipe yakiri dusabe rwose ba bantu baba bari ku rugi ukumva umuntu arakubwiye ngo ariko si buririra ntago muzi si perezida wa Bugesera buririra ntago ibyo ntago mumuzi tuvuye mu kibazo cyadusabaga amafaranga nta nubwo tuvuga ngo icyo kibazo ngo byararangiye ikipe irashaka amafaranga umukunzi wa Kiyovu Sport abyumve Kiyovu Sport irashaka amafaranga ubwo abayobozi ba Makrebe ahubwo bibutse ka kanyenyeri reka tubanze tubivuge Ahmed numva atari kubivuga mu izina ryabyo neza aba perezida ba Makrebe muzanye note ya 20 niba ari byo Kiyovu yaciye hariya muri VIP n'abandi bayobozi ba abasifuza ariko bo nta kibazo umusifuzi ni umuntu uri ku kazi buri munsi niyo mpamvu umusifuzi umukomiseri ntibemerewe kujya mu nteko z'ama equipe niyo yaba ari ikipe akunda kuko we ahari hose muri football ameze nk'umupolisi n'abatoza umupolisi ahari hose aba ari ku kazi gusa bo kuri stade bo bajya batworohereza abari mu kazi bagaragara kare ko nibo bahagera mbere abatoza bo n'abandi bakinnyi Ahmed baba bakeneye kureba amacu iki nicyo turimo turavuga umukinnyi arahembwa umukinnyi arahembwa nimba umukinnyi nimba umukinnyi w'ikipe anarega n'ikipe ya ni nabo baturega nimba umukinnyi uyu munsi wa polisi tuzakina nayo dukurikira ashaka kureba match yacu kugira ngo anatwigeho tunamworohereze kuza kutwigaho bajye muri kwasteri imwe babwire vandame abagurira amatike baze binjire ari cyo kidasobanutse nanjye wo niho waba umushinga wawe none se ntabwo ntibisobanutse koko ikipe zaba zije kutwigaho iyi fair play twarayizanye kuri ISIBO Kigali ngo dufite abakinnyi batandatu mu turetse turebe ko twakuzuza 12 turabareka birangira ariho batwaye umukinnyi fair play nuyishaka ari undi azakwereka ko ari umukinnyi fair play mu Rwanda irakabije ntabwo tuzayirwanya ntituzayitesha agaciro ariko nta nubwo dushaka kwirukisha yagiye muri FIFA ukubitse ibimiliyoni byinshi umukinnyi arahembwa akajya no kukurega hanyuma warangiza ukavuga uti ngwino urebe umupira wanjye ku buntu oya ibyo ntabyo ntibisobanuye reka rero tubwire abantu yuko akanyenyeri ku bantu bose bafasha Kiyovu kugira ngo ibashe birumvikana gukomeza bya bikorwa ko twanze ku kipe banze uvuga akanyenyeri kuriya mukino ni kariya gasanzwe akanyenyeri kuriya mukino ni akanyenyeri 939 urwego hanyuma ni wo mukino wonyine uriho ni wo uzaba wonyine ni n'umwanya mwiza rero waba wa sportif wose kuza kureba iyo Kiyovu yubatse n'umutoza twavuga yuko yaje avuye mu Burundi atwaye ibikombe bibiri uyu munsi ufite umuhigo
nabyo abantu bakwiye kubimenya byo kugira igikombe kimwe byo kugira igikombe kimwe yereka abakunzi ba Kiyovu Sport muri abantu badatekereza ndavuga aho twahamagara yamonyeretse yaramufi nabana mubura rwose muri telefone ko numva bitaranoga ngo twumve hanyuma akanyenyerero ko gucisha inkunga akanyenyeri ko kunyuzaho inkunga na kanyenyeri akanyenyeri 82 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 nkuko bisanzwe kane inshure enye amazero abiri ako ngako ni inkunga ya misanzu twavuze ya buri kwezi ni inkunga umuntu ashaka gutera Kiyovu hakaba rero na kanyenyeri bise ngo bonjour Kiyovu ariko ka kandi ka rimwe na kabiri inshure 5 akonda ko muzagashyira hano mwakize izindi nimero abari yo nkunga mwe tubasabye mu gitondo mubaze abayovu ngo Kiyovu mwayiguriye cyane bonjour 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 Kiyovu sibyo rero nida aho kanyenyeri nukavuga uzikiremo ko Angelique Kayiganwa wamusuhuje uzikiremo ko bibi wamusuhuje uzikiremo ko Shya wabashuhuje ko hari abantu muri kamere yawe babyuka nta kindi kintu barimo kwibutsa abantu nabo tubonereho umwanya wo kubashimira muri Green Brigade rero niyo fan club muzi yanima muri stade guhera nijoro bari mu nama bo batangiye umuhuro n'iri joro bafite umuhuro hari aho bahurira kwa nyiranumba rero ndasara hazi hanyuma umuntu ushobora kubatengura ushobora kubatengura wende ya umutayeri ariko imyenda bakoresheje muri sezo yashize nta munyamujyi wambara umwenda kabiri hanyuma imyenda kanyuma wenda turi no kujya tugana ku musozo abayovu bakeneye kwambara jezi bakeneye kumenya ngo zirihe barazibona gute nangaye kugeza none ahangaha ikibazo cya Jezu urabona amasitani y'abantu batuziho nirwo ruganda dufitanye amasezerano narwo ariko imyenda yindi bamaze igihe bakoresha entrenema ubona ko narwo n'urundi ruganda hari negosiyasiyo rero ubuyobozi bwa Kiyovu Sport barimo barakora balance kuri izo nganda uko ari ebyiri ndabizeza ko mu gihe kitarenze iminsi ibiri bazaba bamaze kumenya uruganda tuzakorana narwo bamaze kumenya imipira aho iri birumvikana twateguye cashop hari ku biro bya Kiyovu karahari ubwo uzagera ku biro n'ubundi iyo myenda azayihasanga ariko mu minsi ibiri turatubahaye aho bayikura n'ibiciro byayo ariko tubizeza yuko Kiyovu Sport zambara made in Rwanda mu kibuga igihe tuzaba dufite uruganda ari twe tuyikorera ntabwo tuzambara imyenda ya dodewe mu gasyata ntabwo tuzambara imyenda oya turacyambara imyenda y'i Burayi kutwohereje abakinnyi i Burayi nidushaka kwambara made in Rwanda kuko nabyo ni mu bigaragaza ko u Rwanda rukwiye kubona rwo ruyohereza ariko rero nida mwagiye mubwira abantu umuntu aratumaho umupira wa Yanga akagura 30,000 by'amanyarwanda akabyohereza muri Tanzania yadozwe n'umutayeri witwa Tukunyema harabura icyo bashoramari tuvuga baza batubeshya ngo nabakire umuntu gushinga uruganda rukaza rugakora imyenda ya Kiyovu Sport n'andi ma ekipa akaza agakora ishani wacu uwo mukire rero nimbahari nashore mu by'abafana duhora tubaza mu by'abakinnyi bahora babaza tureke kubeshya abantu ubwo rero twari tugishakisha nyamara yivugiraho rwose ariko birasa naho bikigoranye Hemedi intsinzi abayovu urayibizeza yuko umunsi w'ejo cyangwa kuko ayisigaye nayo ibafitiye makanti ivuga iti aba bantu dusangiye imbehe Joseph turakwakire muri studio za ISIBO radio hano Hemedi ari kwidoga ngo ku munsi w'ejo urahura n'uruva gusenya nyuma y'uko umukino wanyu usubitswe mukamuguramo n'umukinnyi ngo umujinya ni wose bimeze bite umukino mwebwe muwiteguye mute hari ikinyarwanda nari ngiye gukoresha ngo bikoranye umujinya uko bigenda ariko icyo navuga cyo Kiyovu Sport ejo tuzahura nayo kandi tuzahura nayo tuyiteguye imace tumaze hafi ukwezi tuzi ko tuzaheraho kandi tuzayiheraho tuyitsinda nk'ibisanzwe ntabwo tugiye gusubira n'inyuma ashizeho Kiyovu yigeze idutsinda muri fazare ipfa kwiyunganya muri returi ikadutsinda ariko icyo navuga cyo twe turiteguye kandi twiteguye neza naho ibyo byo kuvuga ngo twabatwaye umukinnyi uriya mukinnyi ni umukinnyi wari uri ku isoko kandi umukinnyi uri ku isoko za rero ekipe zose imuhaye ofure nziza akaba ariyo imwegukana ntabwo rero ari umwana wabo babyaye ngo abo wa Kiyovu iteka ryose njye mfite akantu kakika ngo icyari cyatumye umukino usubikwa Kiyovu Sport ikavuga iti turabababariye reka twemere tuwusubikanaho muri twakabaye tubatera forufe cyavuyeho ejo muzakina abakinnyi mwababonye mwabagwije FIFA yabakomoreye banza ukosore icyo ngicyo ntabwo Kiyovu Sport yatubabariye ahubwo ni kubwumvikane bw'amakipe yombi kuko ibibazo twari dufite twari tubisangiye
nakubwira ko twese twari tukibaniza muri FIFA uyu munsi saa tatu niwo bani yavuyeho ari yaca ni ya Kiyovu bivuze rero ko nta mbabazi batugiriye rwose ahubwo ni kubwumvikane bw'amakipe yombi ko twese twari dufite ibibazo by'abakinnyi so byakemutse kandi ejo tuzatera umupira ubu byose abakinnyi baranditswe muri sisiteme barimo nta kibazo abo ba Emmanuel Okwi n'abandi bose barahari b'ikipe ya Kigali barahari ariko usibye yenda bamwe na bamwe bari batarabona zaho permit turimo gukurikirana kugira ngo nabo bazibone aho ziza kubonekera barajyamo ariko nubwo baba badahari ntitubura kuzakira na Kiyovu abo dufite bose numva bazatanga umusaruro ku munsi w'ejo kuri mwebwe Kiyovu Sport uyu mukino uvuze iki pari raporo y'indi mikino nubwo abantu bajya bavuga ngo imikino ni nk'indi yose ngo uwo twakinye nayo ngo ni nk'uwundi ni nk'uwundi ibyo ni nk'uko ba rivalite zirasanzwe amakipe hari amakipe bafite rivalite abasa n'ahahanganye Kiyovu na Kigali zirasa naho zihanganira mu murwano nabwo nkuze kuvuga ko ikipe imwe ariyo y'umurwa indi nayo ikaba ifite izina ry'akagari ariko zose ziri mu mujyi kandi Kiyovu ni ikipe nkuru twubaha ku buryo tujya guhura nayo tutayikereza ahubwo tuzi ko izaduha akazi nubwo twayitsinda waguha waha Hemedi umunota akakuramutsa ndabyemera rwose reka ngushimire bwana Joseph nanjye nicyo narindi bumvuga yuko umukino uzabejo n'umukino wa biro y'umujyi wa Kigali n'umukino w'abaturage mu mujyi wa Kigali ubwo ninjyanama izaba yateranye birumvikana rero ko abantu byanze bikunze bazaryoherwa abantu rero baza hakiri kare bakaza bakareba umukino ntekereza ko ari n'umukino nk'uko twabivuze utangira championa wagombye kuba warabaye kuwa gatanu w'icyumweru cyashize icyo twabwira abantu Joseph ni nacyo natangaje ni nabyiza ko nawe nyikubwira ubwo ndimo turimo turivuganira usibye abamuzi bateganywa n'amategeko baba ari abashyitsi ba ekipe abandi nababwira yuko mwabashishikariza kugura amatike kugira ngo Kiyovu Sport ibashe kugira icyo izinjiza ku munsi w'ejo nibyo rwose nibyo abantu bose batwumva batagira ngo nubwo amakipe yombi yatangiye afite utubazo ko ejo tutazabereka umukino mwiza bazaze kandi bazi baje ko bazi ko bari bubone umukino mwiza ariko Kiyovu Sport abakinnyi yari Chris turabazi abo yari isanganywe turabazi n'abo tufite uyu munsi n'abakinnyi beza ku buryo tuzerekana umukino mwiza naho ibijyanye n'amatike ahubwo nibatangire bayagure bibutse kwa kundi bayagura Nakanyenyeri 939 urwego uhanyuma nibisanzwe nago nimero yahindutse niko se Joseph yes yes ese wamenye ko Hemedi yabaye promoted uyu mwanya nta wakibyane nubwo bya president w'abafana ba Claude ngo yabarenze ngo yabaye umuvugizi w'ikipe uyu mwanya wumenye ho amazi bamugize iki ni umuvugizi w'ikipe ni umuvugizi w'ikipe mu buryo bwemewe n'amategeko ntabwo akiri mu by'abafana ubwo rero ahubwo ubwo twazamukira imwe mu ntera agira ari umuvugizi w'ikipe undi umunyamabanga mukuru ubwo rero ngira ngo ibyo bindi bya ba Claude n'abandi bazakomeze baganire na bavandame cyongiye abandi abayobozi nabo bafite aho bahurira bakaganira sawa urakoze cyane reka twifurize gukomeza gukora akazi keza n'imyiteguro myiza nge ndabifuriza gutsindagurana nk'umucamanza mwiza utabera ejo rwose biraza gukorwa nta kibazo umunsi mwiza sawa urakoze cyane harya ubwo gutsindagurana n'ukuzinga n'ukunganya n'ugutsinda n'indi gatsinda ubwo rero ni umukino ku munsi w'ejo tuzawugarukaho tuzagenda kureba ndumva twanagushimira reka nanjye mbashimire kuri umwanya muduhaye ni umwanya nibutsa abantu yuko bari bamaze igihe batatwumva bari bamaze igihe tutabaganiriza ndetse bakanavuga bati amakuru ku kimu yaduhisha kandi ari ayacu impamvu nayisobanuye rero ubu igihe ni iki twatangiye kugaragaza ibyagezweho ibitaragerwaho ntabyo tuzatangaza keretse nabyo tumaze kugeraho tubigeza murakoze cyane Minani Hemedi umuvugizi w'ikipe ya Kiyovu Sport